muraho muraho neza cyane murakomeye inshuti zanjye murakaza neza nanone nimba ushira hano bwa mbere ngewe ni siyera hano tuva ku bintu byinshi byinshi cyane bitandukanye uyu munsi rero ngiye kubereka iyi sabune ndagira ngo nyibereke neza ubundi mbabwire ibintu byose byose ugomba kumenya kuri iyi sabune ibintu birimo ni ibiki ibintu biri muri isabune ni ibiki noneho mwana nababwire ubu ugomba kuyikoresha kuko uburyo ugomba kwikoresha ni bwo bw'ingenzi bw'ingenzi cyane buzahindura ibintu byose ni uku nguku rero imeze njyewe gutashyiraho n'ifoto yayo nyine muyibone neza neza ni ukuvuga ngo marke yayo ni iyi ngiyi biragaragara muri disansi ariko ni fasite edi biyuti ni yo marke yayo noneho ikaba yanditseho ndi kugira mbi mbereke neza cyane kubera ko ziba ari nyinshi zitandukanye kandi zose zenda gusa gutya noneho iyingiyi rero iba yanditseho bampe ereza bodi sikarabu nicyo kiba cyanditseho sibyo kugira ngo utazagura itariyo iyingiyi rero iyo isabune yagenewe gukuraho ikintu cyose cyose cyitwa kugira urwaru rukwakunda uba wagira ngo washeshe urumeza ikaba yaragenewe gukuraho rwari bya bindi by'uruhu rwumagaye cyane aho nyine ubu urimo urazana urimo urashishuka ikaba yaragenewe mbese umva ikora ibintu byinshi byinshi cyane iyi sabune burya n'iyi sabune buri muntu wese yakagombye kugira mu buzima bwe uramutse ufite ubushobozi ni ukuvuga ngo ntago ari isabune isanzwe sibyo ntago ari isabune isanzwe yo gukoresha buri munsi ni isabune ukoresha kabiri cyangwa gatatu mu cyumweru gusa bitewe n'ikibazo cyawe ariko ubundi byiza kwikoresha nka kabiri konyine mu cyumweru ngiye rero kubabwira ibintu birimo ubundi tugende sibyo kintu cya mbere na mbere tugiye kubona muri iyi sabune kiri imbere y'ibindi byose ni iyi ngiy'ibita pamasi iyi niyo ya mbere iri muri muri iyi sabune ngo rero ubundi mu bintu byinshi dukunda kubona mu busanzwe no mu mavuta no mu masabune ibintu by'amazi ibintu byinshi ikintu cya mbere gikunda kuba ari akwa gikunda kuba ari amazi ariko muri iyi sabune ntabwo ari icyo cya mbere noneho ikindi kintu cy'ingenzi iyo urimo igihe cyose ibintu biri hano hejuru ku murongo cyane cyane iyi mirongo ibiri ya mbere iyi mirongo ibiri ya mbere iba riingenzi ubugomba ugomba kureba ibintu birimo kuko ni byo biba ari byinshi muri icyo kintu ugiye gukoresha ibiri hano hasi biba ari dukeya ibiri hano hejuru biba ari byo byinshi muri icyo kintu uri gukoresha ubwo rero um, iyi ngiyi ikintu ikora cya mbere na mbere ni ugukuraho icyo bita urugero nyine nk'ibyo nawe imaze kukubwira ufite uruhu rwumagaye cyane ku buryo rushishuka iragenda igakuraho izo izo urwo ruhu rwashishutse ikuraho uruhu rwapfuye noneho uruhu rwe rugasigara rurimo ruranyerera nyine noneho yagenewe gukoreshwa cyane cyane ahantu nko ku nkokora ku ku mavi ku ntoki ibintu nk'ibyo ni ukuvuga ngo ifite ubushobozi bwinshi cyane kubera ko ikora ahandi hantu ubundi mu busanzwe haba hari uruhu rukomeye si ibyo murabizi nk'uruhu rwo ku nkokora uruhu rwo ku mavi ruba rugiye rukomeye kuruta ku rundi ruhu cyangwa hano ariko iyi ngiyi nyine yagenewe gukora mwe na ho hantu hafite uruhu rukomeye kandi irimo ari nyinshi cyane muri iyi sabune noneho hakaza kuza iyi ngiyi ya kabiri akaba ari gikolike acid iyi gikolike acid maze kuyo no nyuma yaho hatakurikiraho akwa ariyo yo mazi noneho aho hakurikiraho gikolike acid iyi gikolike acid rero maze kuyivugaho inshuro nyinshi cyane ni yaside ituruka ituruka mu bisheke bashobora no kuyikura nyine mu maheza ariko ni sidiri na tirere nicyo bita alpha hydrox acide iyo acide rero nayo yagenewe gukuraho iri biriya nari kuvuga gukuraho uruhu rwapfuye yagenewe nyine kugira ngo uruhu rwawe runyerere ikindi kintu yagenewe yagenewe gutanga agacyo ku ruhu rwawe E ci indici no di comeia se di fite, quella uquaria exfoliante, e fitebuno ubashab go quin gira u u u fite turatuno tub dim kuruhu. kwinjiramo igashwanyaguza ibintu biba birimo muri turiya tuntu haba harimo hashobora kuba harimo ubuntu bw'ubuvuta harimo na ya madeleine twavugaga nyine uruhu rwapfuye rurimo hariya sida rero ikaba ifite ubushobozi bwo kubushwanyaguza noneho bugakira ni ukuvuga ngo muri aside ufite ibyo bintu ifite ibintu byinshi cyane ikora ariko iby'ingenzi ni ibyo ngibyo noneho ikindi gikurikiyeho ni isodiumu isodiumu yo ikurikiyeho yo ni nk'isabune nta kintu kinini ndi buyivugeho ni ibyo kukoza neza noneho hagakurikiraho iracitike acide iyi lactic acide nayo ni uko niyo bita alpha hydrox acide yagenewe nayo kugenda gutuma uruhu rwawe runyerera igakuraho amadeni skin igakuraho nyine igatuma uruhu rwawe rusigara runyerera ariko nayo igatuma tanga gacyo ko ari natirere ni ukuvuga ngo ni acide ituruka mu mata nayo urumva ni ibintu biri natirere ntugire ikibazo noneho reka twihute kugira ngo ndebe ibintu by'ingenzi gusa birimo iyi palimitikaside yo ni nk'amavuta bisanzwe ni nk'amavuta urumva muri iyi sabune ufitemo n'amavuta ufitemo giserine ukaba ufitemo tokofero tokofero ni vitamini e ukaba ufitemo iyi sorbitoru nayo ni ikintu cyagenewe gutuma uruhu rwawe ruzana amazi kurushaho ni uko waba wifite nka buno buntu bwo kugira uruhu rwumagaye cyane birumvikana yuko uba ukeneye amazi iyi sorbitoru rero irabigufasha mu kuzana amazi harimo hariho ricora isekisitakiti ibindi bigiye biri hasi ni ibintu by'ibihingwa by'ibihingwa byose ibintu hafi ya byose biri muri iyi sabune ni ibintu byagenewe gutuma uruhu rwawe runyerera ni ibintu byagenewe gutuma uruhu rwawe ruzana agacyo nimba rero ufite mwene tuno tuntu noneho twagiye tukazamo n'utuntu tw'umukara iyi sabune ni iyawe nimba ufite tuno tuntu twa twagiye tubyimbagana iyi sabune ni yawe nimba ufite uruhu rukunda kumagararuruka rugashishuka iyi sabune ni iyawe sibyo ariko noneho kuyikoresha nicyo kintu cy'ingenzi kuyikoresha nuramuka ukoresheje sabune ugatangira kuyikoresha buri munsi ibi bintu byose ndi kuvuga byiza by'iyi sabune bizakubera ngo muri kubibona neza yuko hano byanditseho yuko uba ugomba kuyikoresha rimwe cyangwa kabiri mu cyumweru ni ukuvuga ngo umuntu ufite uruhu rw'amavuta ukaba ufite uruhu rw'amavuta ku ruhu rwawe wayikoresha kabiri nta kibazo mu cyumweru ariko nimba uri umuntu ufite uruhu rw'umagaye kuri nyine n'ubundi kuri aya madetsikini ujye uyikoresha rimwe ryonyine mu cyumweru si byo noneho ntago yagenewe gukoreshwa mu maso n'ibingibi nabyo muri kubibona iyi sabune ntago ari mu maso ni yo koumou vidi gous. Ou go, a... Um... ntugomba kwirinda kuyikora ko iribuze gukora no mu maso hawe ibi byose murimo murabibona byanditseho so niba ugiye gukoresha isabune nibyo koko ishobora kuba ihenze ariko izakumaze igihe kinini kinini cyane kuko uzatangira uri kuyikoresha rimwe mu cyumweru birangire uri kuyikoresha nka rimwe mu kwezi gusa rimwe mu kwezi gusa turatunuye tumaze kugenda uba ushobora gukomeza kuyikoresha kugira ngo uruhu rwe rugume runyerera ariko ukaba bayikoresha nka rimwe mu kwezi honyine ubwo rero zino sabune niba ushaka kumenya ku bantu bari mu rwanda kuri riyashopu doti komu zino sabune zirahari ni uguhamagara kuri iyo nimero bakaba bayikuzanira aho waba uri hose nta kibazo mu rwanda ariko ubundi ku bandi bantu bari mu bindi bihugu zino sabune uba wazibona ntago ziba ziri muri farumasi ariko mu mashopu y'amavuta uba wazibona si ibyo ni isabune nziza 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 cyane ntago nashaka kuyitindaho nizere ko hari ikintu bababareje tizajya mukomeze mugire ibihe byiza naho ubutaha